hasi ubona amafaranga uyakura ufite ikirombe ako si bakubwiye ko ndi indaya ubundi wowe bite byawe cyo kora indaya zirakora da ntibakubwiye ko ndi indaya umuntu wamaye umukiriya niba ubundi tuba tugomba kuvugana nawe nimba ubishaka umundangiye wadaye nzaguha abakiriya kandi baba diaspora chérie nyinshi upfa kubaha gusa ibyo ariko urumva wowe wamaye umukiriya Madame Bruce Melody Madame est-ce que ça va? Ça va bien. Umeze neza ongerejwe sha na hamwe none se kubera icyo utamwanditseho kandi ari we wagukuyeho n'icyororo allo kugira ngo ariko se ubwo wowe nawe wakuyeho undi cyororo ninde mana nyagasani mujye mumbabarira okay reka ngubase mada tujye tubwizanya ukuri kuba ufite iginya ntago bikuyeho icyo ngicyo wamukuyeho icyororo shut up cyangwa mumbarize yambaye fiançailles ubundi ko wambaye fiançailles ninde wayikwambye ese uyu mukobwa si umuryogo simuze erega uyu nguyu tuziranye kera kiri umwana none atangiye kwikura nakujomba umunwa se wenda ukurusha uyu ni umuryogo pire aba bakobwa ni babandi bo mu biryogo baba bashaka kujya kwivibuza abana b'abahungu ubwo nyine wasanga nawe yarari muri uwo mubare baba bigizeho bafite ngo amafaranga ngo iwabo ngo biki n'ibiki sinzi nabo baba bakwiye babasaza aho ngaho nabo bakajya kwivibuza abana batoya nanye ndumva ndabyibuka mubyeyi we yagwese hashika wiwi abantu bahageze bwa mbere harimo Mani Martin na Miss Chanel abandi baje mu nyuma erega nangiye imihanda ndayizi no ngiye cyo gene nabwo namumenye kubera ko nari mfite umukobwa nyine w'inshuti yanjye twaduturanya akunda kubagendamo cyane icyo gihe nibwo nabimenye tugeze mu biryogo kuri studio bafazo bagiyeyo kankubwire da buriya no kugenda amajoro ni ndibindi no kugenda amajoro ni ikindi kintu buriya na Bruce Melody agira complex yo kuvuga ati koko uyu mukobwa wasanze imihanda ngende nemere ko nabyaranye nawe wansanze imihanda cyangwa nasanze imihanda byose basanganye imihanda kuko uyu mukobwa rega arazwi cyane kurenza azwi muri iyi mihanda kurenza uriya reka nangire ngusuze cyane nkwifuriza ibiye byiza uyu no munsi mwiza Imana ibaremye twishime tunezerwe ndetse tugubwe neza mu buzima hani kuri Iris TV ni blazing ibisanzwe iteka ryose reka nkubwire ko uyu munsi rero ndi kumwe n'ibyamamare ahantu hatandukanye umwe n'umuntu wirwanyeho nawe kuri social media ndetse afite n'ibikorwa byo gufasha abantu aba ni babantu nyine bafite ibibazo bitandukanye bagizwe ingaruka na COVID-19 ndetse n'ibindi cyangwa se babana bo ku muhanda yitwa Djihad n'umusore navuga ko bakakanya yambaye neza yambaye ya force nakunze nanjye ubwanjye ndetse yambaye ipantaro navuga ko nayo ebana ni style yanjye cyane hejuru yambaye neza n'ingofero nziza ndi kumwe na Diane n'umukobwa nyine mwamenye cyane niwe mukobwa navuga ko akakanya z'umuzigo w'icyamamare azi Bruce Melody n'umwe mu ba baby mama ba Bruce Melody ndetse muramumenyere kuri Iris kuko ari inshuti yacu kandi n'ibitekerezo mu muha byinshi arabisoma ababikurikirana Djihad umeze neza meze neza Blaze baravuga ngo ladies first ariko nguhereyeho reka mbanze numva Djihad umeze gute umeze neza cyane Djihad karam nyakirira uyu muntu kuri Iris TV kuko tumaranye igihe banze ubunyakirire ndeka nje nambare umwambaro w'itangazamakuru Madame Bruce Melody Madame est-ce que ça va? Ça va bien. Umeze neza ongerejwe sha tuguha ikaze mu kiganiro kuri Iris TV murakoze cyane watangira wibwira abakurikiranye Iris TV nitwa Gasaro Diane ariko kazamura n'ijwi kugira ngo bakumve okay nitwa Gasaro Diane ya ndu mama ya nibyo kumbona sose werekana n'impeta ntago nari nyerekanye nyine nuko mfashaga impeta ni proud yawe ariko ninde wayikwambitse ngo niba ari diamante niba ari diamante uyu mugore se nayo kwa baticaye okay ndibaza amaze kumwakira neza ariko Bruce Melody se yanditse na hamwe none se kubera icyo utamwanditseho kandi ari we wagukuyeho n'icyororo
Allo kugira ngo ariko se ubwo ari wowe nawe wakuyeho undi cyororo ninde mana nyagasani mujye mumbabarira. Okay, reka nkubaze. Urebye nge nawe ninde wakuyeho undi cyororo? Mada tujye tubwizanya ukuri kuba ufite iginya ntago bikuyeho icyo ngicyo. Wamukuyeho icyororo. Shut up. Cyangwa Mumbarize yambaye fiançailles. Ubundi ko wambaye fiançailles ninde wayikwambye? Ese uyu mukobwa si umuryogo simuze. Erega uyu nguyu tuziranye kera kiri umwana. None atangiye kwikura. Nakujomba umunwa se wenda ukurusha. Uyu ni umuryogo pire. Ariko ngo niwe wajyanaga Bruce Melody amufasha akaboko mu bitaramo. Wadahi sinzi ikita njewe reka nkubwiza ukuri. Kuri stade waramwinjije cyane. Naga ari kuri stade mani. Reba ahantu urabona ari mu mujyi ahantu bitaga imarira classe nimba ari ibiki. Hejuru mu isoko uribuka igihe David aza mu Rwanda nimba hari anniversary yo kugira. Ibi byo baze kuza kubikata. No. Nagaru kwitizina. Cyo na president ari muri stade ko David ari joro. Ari umunsi wa mbere ageze mu. None se la classe yahoze hano imbere ya bank. Hano impande y'umujyi wa Kigali. Reba hano ndi kukubwira. Imba yitwa gute? Nimba yitwa gute? Reba mu mujyi hagati ku isoko. Uza kabari kabaga hejuru. Hejuru mu mujyi. Mu isoko. Mu isoko. Mu isoko hanyuma babaga kufura. Aha ngaho. Ntago nakibuka ariko nakabari keza. Ni kari keza. Ko mitsingi yawe yaguraga igihumbi. Yaguraga igihumbi? Akamitsingi kawe karimo. None si umugore si umusinzi. Ariko unsindishije ute papa ngurira kamwe. Ngaho ndebera yibakaguhe nukuri kw'Imana. None se ni kazane. Waramwinjije. Aba bakobwa ni babandi bo mu biryogo baba bashaka kujya kwivibuza abana b'abahungu. Ubwo nyine wasanga nawe yarari muri uwo mubare baba bigizeho bafite ngo amafaranga ngo iwabo ngo biki n'ibiki sinzi nabo baba bakwiye babasaza aho ngaho nabo bakajya kwivibuza abana batoya. So ubwo rero nicyo cyatumye kumwinjiza. Yari umwana mutoya kuri njyewe. Kandi waramwinjiza. Oya ni kwa kundi usanga umuntu bani hanze barimo ararabura ariko kuvuga ngo ninje Bruce Melody ari kubaza Bruce Melody nwaye ukora iki? Nawe ubonye uhita utama umubare. Ndavuga rero nayo yigiye ko ndi kumwe na ba bro wanjye arayigiye reka nayo tuzamuka. Erega uyu nguyu ni nyamugi. Aranyina arakureba akabona yuko wavamo umusaruro none yajya gufata abanyamankarwo nka Djihad. Abataga Melody cyamamaza. Yafuye agombaga gufata Melody ariko baza bikata. Djihad mumbarize. None se kugeza ubwo Melody amuteye inda uyu mukobwa ni Timani nago namufasha akaboko. Nimba umuntu utwara mwinjije aho ngaho kame naho ngaho ariko yaguteye aho twamwinjije. Ashobora kuba wenda nawe atanabyibuka neza ko ni kera cyane nanjye icyo gihe nari muto ariko nuko ndi kumwe n'abasaza. Wowe se kubyibuka kuki watabyibuka? Ashobora kuba abyibuka ariko yabyijijisha ariko rwose arabyibuka. Ahubwo nyuma kugira ngo wenda nizo sije zose zijye kuzaho igihe mama wapfa muri 2012 nibwo umutipe twamenyanye mu biryogo n'abafazo hari kuri Azani Limited. Abantu bahageze ba mbere harimo Mani Marite na Miss Chanel. Nanye ndumva ndabyibuka mubyeyi we yaguye CHK wiwi. Abantu bahageze bwa mbere harimo Mani Marite na Miss Chanel abandi baje mu nyuma. Erega nanjye imihanda ndayizi. Nongeye icyo gihe nabwo namumenye kubera ko nari mfite umukobwa nyine w'inshuti yanjye twaduturanye akunda kubagendamo cyane. Icyo gihe nibwo nabimenye tugeze mu biryogo kuri studio bafazo bagiyeyo. Ntibavuga ko bagiye mu mukiriyo. Yakoze kuvuga kera ngewe mbona ngo uyu mukobwa. None se wowe urareba umuntu uzi 2012 wari uhari uri mu kazi kose uri kumva noneho mu kazi kose faye noneho umukobwa ubundi utarivibuje n'umuhanzi hano mu Rwanda uwo nguwo nta kintu azabona n'Imana ntago izamwakira mwisho nukuri kw'Imana umukobwa utarivibuje umuhanzi ariko aba bakiri n'abana bakiri mu uniform bavaga ku ishuri basugunya mu bipangu bongera burira bagenda. Allo umukobwa arakazi nabwitaga ngo makangu none nanjye gatekereza ngo makangu yo mu biryogo ubushatse kuvuga
makangu se ko none se maka ntaga ko kazina tujye twajyaga tugakoresha na kererega abakobwa ni makangu ziraho ngaho nta n'ikintu yazamenye uyu mwiyorere erega twebwe tubaduza amate ubundi ibyo twitana turabizi terime yo mu biryogo itandukanye na terime ya Kacyiru cyangwa Nyarutarama izi ni makangu zaraho zikora zajyaga no ku studio kubihigira aba bakobwa suyu wenyine icyakwereka ikindi gikundi cyarimo abandi bava abitwa bavava abitwa bande bose babaga bamwe bigaga aho muri apase abandi biga za hehe za pakope hano bamwe bigaga za pakope hano bagatabaza cyari ikigare cy'abakobwa biyemeje ubwo rero ubwo ababikuyemo umusaruro nyine ng'abana baramenetse baranyagaza reka nkubwire cyo karabana kusegiye wajumba barira oya tujye tubyemera mwarakoze ubu nimwicare mu ruhuke babubahe nibyo nukuri tureke kabisa baduha agaciro kacu ahubwo ikibazo kubera kugenda imihanda cyane abo bivibuje oya nasaza no mukobwa ahora kuri tota ahora kwitota burya nimba ari ikintu ashobora kurwana nacyo ataba sexese Bruce Melody ntiyamubyaje reka ni umugore w'umustar allo nukuri yego yego afite abake bariko niwe wabyaye imbere yego abandi bana baraje bamwifibuza mbere kuko hari abana bacomoka bakaza muri discipline naho saba ngabana bo mu biryogo baba hejuru wewe ni urugo rwaje ururo mukobwa Bruce Melody akamushyira mu rugo akakora za katapira n'ibindi byose yari kuba yabamukojeje yari kuba yamugiye yagombaga gukora izo kwahukana ahubwo nakomeza murebere ahubwo mfite ikibazo kimwe nshaka kukubaza Bruce Melody ajyaza gusura uriya mwana we reka ajya kugemurira iposho ajya guha iposho se ni kwa kwivibuza wikomereza byararangiye rero bireke ibyo bintu okay ajya haca ariko ntacyo umwana nakura azamenya se buriya ashobora kuvuga ati oya nari impamvu uwo mugihe turamureka tuganira ibindi sibyo sobizi ndabizi nyine oya ariko nyine mubabaza umutima w'iki ubu nibyo wamubwiye ngo agende yishete bamuvibure oya nabyo kumbabaza umutima ahubwo nuko wenda turi kuganira turi kurengera ku bantu bitago bari ngo abahe bantu turi kurengera abo bantu burya cyewe nta muntu njya ndengera ndirengera ku giti cya nta bintu turi kuganira bitabaye none se nimba Bruce Melody yarakwivibuje hari n'abandi bakwivibuje nta nubwo ari we wa mbere nta nubwo ari nawe wa nyuma si nawe wa nyuma n'icyana dore cyarabirangije ese nabiketse ubu se ko umuntu wakwambitse ari tayari anakujuwiseda arakuzi cyangwa kubonye gutya wipitesha kuri social media aravuga ngo aza kwivibuza ubu se wakubonye ejo bundi baguhaye ama interview arabeho ubundi wowe ugomba gushakwa n'umugabo kuzi neza ariko no aranze ego aranze ko tumaranye n'igihe kinini mwabanye kuri iyi mihanda iyi mihanda yijemo avuye iwabo agera n'asubira iwabo n'umunyamahanga nyine waba udiringa iki se merci beaucoup nukuri kw'Imana nta munyarwanda wakunda Diane ese nawe ndiringa iki na za masikini wabuze kare zijya zivuga ngo ntagikwe na za masikini nigeze kuvuga zivuga ngo ntagikwe abazungu babapfa kwivibuza ukuri umuzungu burya arivibuza akagwa n'agaciro kawe ya cyokora nibyo nta muntu none se abantu bose bataba mu Rwanda mind zabo Sagaze na Bruce Melody izi nzererezi zo muri iyi migi zirayizi umunwa we barawuzi uyu mukobwa yina mudoma afite umunwa ndawukurusha uyu mukobwa afite umunwa nta muntu wo mu Rwanda wamushaka cyokora nimba ari umuzungu mama afatiraho ntabwo ari umuzungu ni umwirabura ariko umunyamahanga n'umunyagine n'umunyagine merci apfa kuba atari umunyarwanda rwose cyokora noneho tugiye kugira bofre w'umunyagine muramu wacu tugiye kugira umukwe wo muri Gine nyamara Bruce Melody yaguteye umutwe mwiza nyamara Melody ni medikama yakoze umuti urabona ariko agukundira umwana inde wongo ankundira umwana mbese nyine buri kintu cyose urumva kuganira n'umuntu ukaba open kuri we hari igihe avuga ati se uyu muntu mumenye gutya ariko bikaba ngombwa kumwirekura ukamwerekana bwa burara bwawe bwose kuko ukabumwereka n'uburara urabumwereka nyine hari ikintu ukora ukavuga ati nimba ari n'uburara mfite reka mbumwereke azankundira bwa burara cyane cyangwa bwa bwitonzi bwanjye sibyo ako nabibona byose bamweretse iyo image yose mu maso ye azavuga ati uyu muntu nshobora kumindura muri ubu buryo kandi akaba yabishobora
akabasha kwihanganira iyo mico yawe myiza cyangwa imibi simbi. None se mbabarira nkubwiza ukuri umbabarira umbwire guhinduka urabona wahinduka ungana gutya. None se nakoze iki? Urakuze mada, urakuze ungana nk'ivanjiri, umuntu ungana gutya urabyemera. None se ubwo wahinduka ute? Nese ushaka ko mpinduka? Ubu uzicara mu rugo utuze wubaka urugo uva imihanda. Nese imihanda hari iki? Sawa, Imana ishimwe cyo kora. None iyo meta akagaheta uyu mugore buretse ejo mukanyaza akajyana kuri bijuteri. Ako Diane wanza amenyere kugurisha amaboro. Diane ni kanyamaboro urebye nabi n'iryo jisho ryawe yaritwara. Diane warakoze ushaka umunyekuru. Uyu mutipe narakana rama wasabaruka baka gift ukareba ko nkagurisha. Jewe ngo ha gift. Uzirisha nk'umunsi umwe mu biti. Waguteye inda nta gift yaguha cyo kareka nkubwire cyo jemvugisha ukuri n'ukuri kw'Imana. Uriya mugabo nawe ni fake. Nizina ry'Imana. Oya uriya wateye. Uratwavuze mbere. Uyu wateye inda Diane. Ese mwamuvuze ko nakiyo yitwa Bruce. Bamwita ngo yuhu. Ngo ni yuhu. Ngo ni yuhu. Yuhu se ni ibiki? Bya bindi yaririmbye uriya se ko aririmba indirimbo ajyanye n'ibihe byiwe. Ni ukuvuga ngo reka nkubwize ukuri. Tujye tubwizanya ukuri. Ni ukuri kw'Imana n'umwana shaye murebye niwe ni photocopy reka nkubwize ukuri kw'Imana. Niwe wagiye avayo. Ariko yazaga no gukurakuza. Cyokora waramwihaye wese we. Ariko cyo mugabo we wambabari. Ngo rwose je kankubwire jewe naramunenze n'ukuri. Ibyo yakora byose uriya uziko n'imigisha umwana n'umugisha. Ibi byose ari kwicanga nagaruke ku Gicumbi aho yivibuje bwa mbere areba umwana byibura niyo atareba nyina yarakutse ni makangu afite n'amafaranga akora ubukwe nande n'uyu uje we nago namushyikira gushakana na Diane. Bruce Melody ashakana na Diane nanjye sinabishyikira. None subirebye ari nge nawe ninde wakutse cyane buriya. Wara koko nawe urabizi. Narakutse ariko niwe wabinyigishije. Yabikwigishije se yasanze uri sugi. No kuri. Yasanze uri sugi. Yako tuye tubwizanye ukuri. No kuvuga ngo kubana ntibabane. Koko sinagukumbuye. Kubana ntibabane. Kubana ntibazabane. Ariko byibura zite ku mwana. No kuri kw'Imana azite ku mwana. Ho kugira ngo ajye kurererwa n'undi muntu. Azirerera umwana. Azilongazi byagenda gute n'ubundi ku mazina y'umwana nibajya umwana nazagera. So ninde? Itahi wacu. Azashyiraho amazina ye. N'umwana ariko yitwa. Umwana se niko yitwa. Itahi wacu Keza Blessing. Iso ninde azashyiraho amazina ya Bruce Melody ya nyayo sinyazi. Itahi wacu Bruce. Ni azashyiraho. Nyoko ninde azashyiraho uyu. Urumva? Ahubwo bakwiriye gufatikanya bakamuha uburere bwiza kuko uyu mugore sinzi ko yabamuha wenyine. Nuko nyine agira amahirwe akafite mama we akafite n'abavandimwe be bashobora kumuha. Nukajya nawe nukuri kw'Imana siko wavugana abantu bakagira ngo ndakarara koko urishirara n'ubundi uribanda imina kujuwi. Ni nayo mpamvu buriya baba bani uswari n'igihe buriya reka nkubwire da buriya no kugenda amajoro ni ndibindi no kugenda amajoro ni ikindi kintu buriya na Bruce Melody agira complex yo kuvuga ati koko uyu mukobwa wasanze imihanda ngende nemere ko nabyaranye nawe wansanze imihanda cyangwa nasanze imihanda byose basanganye imihanda kuko uyu mukobwa rega arazwi cyane kurenza yazwi muri iyi mihanda kurenza uriya uyu yayinyuzemo cyane uriya yaje asanguye ari mu kibuga urega yamufasha akaboko isoko hejuru ubwo rero urumva nta ibintu bishobora kuvamo gusa pe yirerera umwana sebo yirerera umwana pe none se utangiye kwiyeneriva kubera aya magambo ndi kuvuga je nta kibazo mvuga ibintu mvuga birangira hanga urabese kuri inshuti yanjye dia ndabona isugira muri telefone ngiye mbonye umuntu wa mbere ukushe Jia, uramuzi kabisa. Turabinyamirambo tubihakane se. Turaziranye. Kandi kuva kera bahoze batubwira ko abana b'inyamirambo nta binyamirambo. Na kabisa. Twe turabana bijyose. Ntago ndibihakane iwacu ni byose. Kabisa uyu ni umwana w'inyamirambo man. Uri kumva neza. Uyu yavaga ku shuri. Ndabizi njya mbibona mu makomenti yawe uwo ni bici ni ibiki ibyo bintu byose ndabireba nkabisoma. Nubwo nabayo. Ndi nyine ntabwo urangura ntaho turahurira none se ubundi ntabwo uraza ngo uvuge ati wenda baby bici nakuremeye nta kintu na kimwe reka nibugire nk'umuntu umwe ngo kansubi oya nukuri oya Diane ntari biri oya umuntu wese oya uzi se impamvu Diane use Melody wa mwanze Diane
oya kumwana buri wese buri wese agira choice yiwe buri wese agira amahitamo agira choice yiwe ntabwo uzapreminga ngo Melody ngo yataye Diane kuko n'ubundi ntabwo ari papa wanjye si mama wanjye nizisanda cyeka ko na mama wanjye atari umuntu zisa mfatira umwanzuro cyangwa ngo ngumufatire sibyo ndi umuntu umaze gukura imyaka 24 ni myinshi ingahe 24 ubu se mada imyaka nkuzi ku muhanda ufite imyaka 24 yonyine ye baba we ntabwo uyu mukobwa afite imyaka 24 yonyine never njyewe Diane muzi kuva kera fata imyaka yo kugwingira reka nemere nta kibazo y'inyongereraho yose ndayemera uyu nguyu ashobora kuba afite imyaka nka 28 nushaka gukira 30 oya 28 urayifite nta kibazo iyo shiraho yose ndayemera utu ducecuru two aba n'abakecuru bo biryoga bashaka kwigira abana n'ubundi nabanyina ne babashaka gukura urumva baba bishaka kwigira abana Diane arakuze yes ko batashakana no ya ntabwo 30 yayifite ko batashakana byo ni ibintu byumvikana uretse jewe kuvuga amagambo yanjye nshaka kubwira Blaze ikintu nari nshatse kuvuga nyine tu nahereye kuri za comment njya mbona nziza cyane abantu baba bandikamo hasi kuriya iyo ndaya Inyamirambo turayizi nimba unyita indaya wowe unyita indaya mbari unshakira umukiriya ureke kunyita indaya nta mukiriya nyine babwire yuko uri umusex worker sibyo uri kumva wowe uri kumbwira ngo ndindaya nshakira umukiriya ureke kunyita indaya utarampa umukiriya cyangwa utarangura nidura ukangura cyangwa arandangiye umukiriya nzaba nzi iyo ndaya uzazo bivuge ariko nuzi ukabivuga kubera ko nicaya cyokora Diane asigaye atwika cyerega ntiyavugaga cyane kera ntiyavugaga ariko uzumuga ariko se ko yabyaye ugira ngo ameze nk'umukobwa utarabyara undi wabyaye wabakuyeho wangu nta kintu bukiramira wabaye ubundi waburamira iki ubundi umwana ni cyane umwana ujya hari diploma ubundi uhabwa ari diploma ya mbere ukura ku ishuri diploma ya kabiri ni umwana kuki utavuga diploma y'iyi mihanda ducamo umusayidi iyi ngiyo diploma yayo kugira ngo uzapfe kuyifatisha yo rero ari n'abari za Dubai batarayifata ariko burya diplome ya mbere nemera cyane wa mamsteri banguriye ntuze diplome nemera ni y'ubuzima nje bandeme ya musteri niyo nemera naho ngo kuvuga ngo za doctora fine kuba zifite Imana ishimwe kandi mukomeze muzikore abandi bari Dubai bari gupita Dubai bazikira amavarisi bakajya gukora umwuga burayi nabo bari kutuka uyu nguyu kandi wasanga barangiye ibaze kuba warize uri macura mu mutwe ukaza gutuka Diane ngo nindaye uramutukira iki cyaka kiranyishe pe ngobo ka mugabo ntago ari kubishobora kwicyo nta bushobozi yari afite bwo kuba yabasha kugurira uyu nguyu yanabyigurira uyu rwose yanabyigurira pe yanabyigurira ko ngiye ndigurira uyu mukobwa yanabyigurira uyu nguyu yasohokana abagabo nk'icyatana akagenda akabafatira teba akabagura aho se ubona amafaranga uyakura ufite ikirombe ako si wakubwiye ko ndi indaya ubundi wowe bite byawe cyo kora indaya zirakora da ntibakubwiye ko ndi indaya umuntu wamaye umukiriya niba ubundi tuba tugomba kuvugana nawe nimba ubishaka umundangiye wadaye nzaguha abakiriya kandi baba diaspora sheri ni nyinshi upfa kubaha gusa ibyo ariko urumva wowe wamaye umukiriya ufite ishingiro ryo kunyita indaya ariko nanjye mfite rezo yo ariko za maskini zo hepfo yo twavugaga hepfo zitabasha no kwigurira agakweto keza ati wandaya umuhungu wita Diane indaya ntago yamugura icyo ni cyambere umukobwa wakwita Diane indaya urumva nta wamugura so urumva iki ngewe unyita indaya ndacyakwibwirira nimba unyita indaya ubizi ko ndiyo nyihera umukiriya ufite amafaranga ari ikindi turi kuvugana aramuguha saramukura heza nuko unyita tu amubone wandaya we wakuyeho okay nakuyeho wowe utarakuyeho uri kureba iki ushinzwe iki sibyo nyamara Diane ni indaya iri class bazatuzanira nuza ubwo batadonatine namba umuntu ajya na tin namba wanamugana ubu rero wanamugana abantu bashobora kuvuga ntago bwemewe yes ariko none se niba umuntu akwita indaya uvuga ngo ntago bwemewe ninde mu sex worker wabonye leta ifata ngo abamuzize ko ari indaya nanjye nawe ndabona ariko ubwo ikitemewe ni ugucuruza abantu ubuse koko mureke babaza ikintu kimwe umucuruje Diane arivu yafata njewe pe ntanga pase nukuri kwimana ko njye mbafite abana baba bakeneye abantu bafite n'abagabo baba bakeneye abana nk'aba ba Diane kubu koko ribu nayo kwiturenganya wajya gucuruza Diane bakaza bakagufata ngo wacuruje umwana w'umukobwa cyangwa ngize umwana ajya gukora mu gipangu niho bamfata uyu ni umukecuru nukuri tujye tubiza mukada ariko ntago byemewe gucuruzanya nkawe ndamutse ngucuruje nkaguha pasi ako se ubwo wancuruza ra
wancuruza tubifata gutyo hagize n'ubifata nkagiye nkaguhereza rinye sibyo byafatwa yuko nageze gute namucuruje tureke amategeko uko abivuga tugende no gusesengura n'ukuri kw'Imana unareba umuntu nk'uburibu yafunga kubera yuko nacuruje Diane n'ukuri kw'Imana yabindenganyije ako byo aburenganya n'ukuri nabandenganya n'abantu bajya bavuga ngo bafite imyaka 10 n'ingahe n'abantu nabonye n'ukuri kw'Imana ntago nzi kurya indimi reka rero uzi ko Diane akora nka wa mwana reka umuceri nkumenye ngiye kuvuga ku muntu yandakarira yansekera yarakoze hari utahi wawe nta utahi wawe ngiye kuvuga umukobwa bita ngo ni Shazi inde Sharoni wafungishije ba Davis muri amukobwa kuri Instagram sibyo yes ariko uri amukobwa ukuntu umubona yes ukibonye kuri yego nubwo ari mutoya ntago mbizi kari mutoya ntago ndaboniranga muntu ye ikipaje ariko kiza kazi ni mwiza ariko ibintu mbona akora sinzi nimba bareba TikTok yiwe inshuti yanjye TikTok ye niyo mbyuka mu gitondo ngiye kubanza kureba gusa nta kintu navuze njyewe naravuze ariko njya mubona naravuze umukobwa ndaya iteze iriya ndaya ni ingaru ni babandi bakora mu gice n'abana bo paru ntago babinzana nako tugutukana nase singaru nigute uri umuntu w'umukobwa wallahi umuntu wese kuvugishije birangira ahise agira ikibazo yadafunzwe baramwirukana udacondi imodoka izamugonga urumva umukobwa nawe ameze nka Diane usikura umukobwa nta mugabo w'umunyarwanda uzamushaka ni ukuri ameze nka Diane ako kubera kivuga ko nta mugabo ameze nka Diane icyiza cya Diane nta muntu yafungisha cyangwa avuge ngo bamufashe ku ngufu kuko aba yijyanye mfate ku ngufu nese waje ukiramo umugozi uranjyana uriya mukobwa we nyine icyo gita avuga ngo bamufashe ku ngufu ngafite imyaka ngo 17 abana b'imyaka 17 baba bakiri kwa nyina bakiri ngese bambyaje mfite ingana uyise bamubyaje abana mugabo afite imyaka 17 avuga yirwara 17 suva ko bambyaje afite 17 aha uriya wirirwa usakuza kuri wana mugani reka mvugira abagabo ho gatoya ubundi umwana w'umukobwa w'imyaka 17 nkuko abivuga azaza yareze ibuno kuriya urumva aza yareze ibere rihagaze kuriya unyure ku mugabo areke kureba koko ibyo bintu ari kubona uri kumwereka kandi noneho kuri TikTok aranabirata neza ariko nashyiramo twatuntu nyine njyewe uriya mukobwa arakora njye hari abantu njya mubona na b'inshuti zanjye kandi bamenye akazi rero nta kintu bazambeshya arakora pe arakora sabwo bivugwa ashobora kubakorera menshi ashobora kubakorera menshi ku myaka 17 arashaje ngenda shaje ndabyemera cyo kora mana we n'uriya mukobwa ni bamwe ako jya sinera umwako we se arawutera none se wana birari ibiki ariko nubaho kuniki none se nimba Davis bamufashe Davis we ntabwo yivibuje we yari tubifate gutyo kuko ntabwo twari duhari nta na kamera zari zihari buretse gatoya tubifate ko wenda babivibuje bari abafashe bakabafunga ko buriya nta buriya n'umuganga wagiye kumusuzuma yageze ahita areba arebye ukuntu umwana angana ahita avuga ati abantu mwe mureke tubareke twitaye gupima uyu nguyu ko yafashwe ku ngufu yanjye hari ibindi ubona ugiye gupima ngo nta wijyana we wafashe moto urayitega ujya ahantu ugiye kureba abahungu nta musaza uriyo nta papa uriyo tubanze twumvikane si abahungu ugiye kureba ugiye kubareba n'iki kukwitera tuvuge ko batanakwiteda bagiye kukujyana kuri uwo muganga ibiki uburiya ndabizi ko muganga ashobora kuba yarapimye agahita avuga ati mwakiriye umwana wanyu akitahira ko muri n'undi ari nka meri wiwe cyo koza mana uriya mukobwa yarahatwitse harakongo yaratwitse ejo bundi ariko ubonye Olivier bamwirukanye mu Mavubi wabifashe ute wowe nge nahise meneka regira yarayivuye abona arayikurikiranye narayirebye oya uremera ko yarenganye yararenganye ntago nibaza ko sinzi polisi yabo cyangwa se ibintu bijyanye n'amategeko y'imipira y'amaguru nabo barakabye none se n'abahungu ese batereta ibikoko cyangwa batereta abandi bahungu bagenzi babo nyine barashyushye bagomba gufata bari abana bari hejuru babandi nk'abariya bari hejuru ikibazo nyine buriya nyine
yahuye n'uriya mukobwa uriya mukobwa mbabona atera umwaka wanamuga nuko abantu bavuga bagakabya nawe se uvuganye n'uyu nguyu baramufunze uvuganye na runaka barabumukojeje nigeze no kumubona mu modoka y'umuhanzi umwe urumva noneho mbwira avuganye none se buriya kuvugana kuri live ni ikibazo cyabaye uriya mwana w'umuhungu ahubwo buriya sabareze si bamuhana nuko ibyo batabigenderamo afite ubuhanga bwe Imana yamuhaye impano niyo atakora hano mu Rwanda yakora n'ahandi ariko baramurenganyije bago kuvugana n'umuntu ari ikibazo ukivugana na Olivier oya ntago tujya tuvugana mu bakinnyi tuvugana ariko rwose abakinnyi namwe murabaho abantu bashinzwe n'ibintu bijyanye n'umupira w'amaguru abakinnyi namwe muke mubaha uburenganzira bwabo nukuvuga ngo mumenye yuko nabo bafite umubiri bakeneye kwivibuza mu gihe runaka kuba bari live nta kibazo cyari kirimo ni ukuri kw'Imana batigeze banahura kandi niyo bahura ntabwo bajya kwandikira ababishinzwe bagombaga gutanga itegeko nimba ari amatelefone babaga babatse bazibake nawe se umusigiye telefone urabuzwa n'iki gushaka umwana muto yanyine bakivibuza online Yesu kwivibuza online bari live kuri Instagram bakurikiye n'abantu bagera muri 40 ngaye gutyo mwishana urumva nese ubwo wanamugani ngiye mbona uriya mwana w'umuhungu yararenganye nukuri babisubiremo bazi nyine ubuhanga bwiwe ntibite kuri ibyo nubundi iyo bavuye muri lokale bageze hanze mu mukinya bagiye mu buzima busanzwe aba bagomba kwivibuza none se baragira ngo bazaje babigenza gute Djihad harakana uko kwivibuza uri gutambikama ako kantu rero nako urareba ugasanga kwivibuza ubundi iyo ugashizemo gutyo ukavuze ububona nta kintu byakwangiza ni terme nyine mufite ni terme hakurya Nyamirambi wanyu urabona nta kibazo kirimo ikibazo cyo kwivibuza nta kibazo kiriho nese umukinnyi afite n'umukinnyi icyo ngiyo bafite n'amafaranga turumvikana amafaranga barayakora iki baranayahonga nabo bakobwa sibyo nibyo none se nta mubiri bafite nubwo ari abakinnyi barawufite voilà abare cyangwa baragira ngo nabo bazatera n'ivi hagati yabo Djihad nakomere mikro iyo bavuze ngo Djihad n'umutinganyi ubyumva gute sha nge rero kubyumva gutyo sinzi ngo nakuvuga ngo mbyumva gute uko mbizi nuko mubona nge ntabyo mbona kandi ubivuga numva ko yakarebye business zimureba kuko biragoye kuvuga ngo we Blaze ndaje uyu munsi ndi kumenya Blaze wakoze iki uri kugenda muri ibi icyo gihe nta kintu na kimwe bimariye nta nicyo ninjiza no guta umwanya wanjye kubusa rero ndeba ko abantu bamayindinga kubya Djihad bose bapfuye mu mutwe Djihad ndashaka kutegura ibibazo bibiri ugiye kumbariza Diane na Diane nawe ategure bibiri ariko tunibukiranya ko Jay Paul amaze iminsi yitabye Imana maze igihe yitabye Imana ntago ari kinini ngira ngo ni nk'umunsi umwe cyangwa ibiri niyo mpamvu nanjye nayo nkubajije gutyo kugira ngo nyine tubikore mubaze ikibazo bibiri byonyine Diane niki nirihe jambo ryiza wakata ku buryo wabwira umwana wawe aya masaha ku buryo nakura niyo umuntu yaba yararikase yazumva akavuga ati mama ya ikintu nabwira umwana wanjye ya umwana wanjye ntago tubana fast kuko aba bose barabizi sibyo kandi bajya bavuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu nagahana ari uko wenda ntamutekerezaho nifite nuko duhura nyine nuko tubigenza sibyo ariko nta mwana ushobora kuyoberwa mama we uko imyaka yose ishobora kugenda ndi mama we ndamukunda nzahora mukunda igihe cyose nzaba mfite ubushobozi bw'ikintu runaka nzaba mpari kubwe okay urumva umugabo wa ufite wabonye wanakwambitse iyo mpeta nayahe magambo wamubwira muri uyu mwanya nta kindi namubwira uretse kumbwira ati I love you so much okay ndumva ibibazo byanjye nagombaga okay good abazikira natwe ufite Diane ari umunyenga wewe njo ndikubaza
bajya batubwira ngo uri umutinganyi uriwe nturiwe. Njye ndi umunyarwanda. Thank you. Akoze. Nta kintu mfite cyo kumubaza. Djihad usubizanye ubwenge bwinshi cyane. Djihad aravuze ati njye ndi umunyarwanda ibindi munyitirira ayo mazina sindimo. Djihad ahantu ni heza cyane ndakurarikira kuzajya uza Zebra Hotel n'ahantu Iris TV nyine ifite ho gukorera ndetse n'ahantu heza cyane hari imitako itandukanye ibini made in Rwanda ndetse hari ibyumba ni hotel hari bar resto byose ndetse bafite customer care ikomeye ibyo kurya byose birahari bitandukanye hari barbecue hari ibyo bita buffet ibintu bitandukanye bihari ahubwo reka nshimira abantu twe turi kumwe Djihad mwakoze cyane wakoze nawe Blaze yego Diane wakoze nshimire kameramani wanje Emilie umwe mu bagabo bakora akazi kenshi cyane ndetse nshimira abantu bakurikira Iris TV